kumva niba umukunzi wagukunda bishobora kugorana, kuko ibimenyetso byose bitagaragara. Hano twabateguriye ibimenyetso bigera kuri bitanu byerekana ko umukobwa ashobora kukugirira irari, mbese yagukunze cyangwa se yakwiyumvishemo ariko akabura uko abikubwira, mbese ntabikubwire. Ikintu cya mbere cyo kumenya hano ni ururimi rw'umubiri. Witondere imvugo y'umubiri. Niba akomeje guhuza amaso nawe akakureba neza, akunama mu gihe muganira cyangwa se akabona urwitwazo rwo kukoraho byoroheje, ibi ngibi bishobora kuba ibimenyetso by'urukundo. Mbese hari amahirwe menshi yuko yaba yagukunze. Niba nawe ari uko, ushobora gufatiraho. Ikintu cya kabiri ni ugutangiza ikiganiro cyangwa se itumanaho, kuko byerekana ko ashaka gukomeza guhuza nawe, kubera ko ibyo muri kuganira byose agerageza kuvuga ku buryo ingingo zo kuganiraho zidakama, kuko aba yumva mwakomeza kuvugana nyine, mwaba muri kuvugana cyangwa se muri kwandikirana, agusubiza ibisubizo birebire ku buryo nawe ugenda ubona ibyo umubwira ikiganiro kigakomeza. Ikintu cya gatatu ni ukwibuka ibyo muganira. Reba niba yibuka amakuru arambuye ku biganiro byawe, nka filimu ukunda cyangwa se inkuru mwasangiye. Ibi ngibi byerekana ko yitondeye cyane, mbese yitonze kandi ashishikajwe no kukumenya neza. Bishobora rero kuba ikimenyetso cy'urukundo, ashobora kuba yagukunze. Niba nawe ari uko, fatiraho rwose. Ikintu cya kane cy'ingenzi cyo kuzirikana hano ni urwenya. Urwenya kenshi ni uburyo butagaragara bwo kwerekana ikimukurura ndetse no guhumurizwa. Ikintu cya gatanu ni ugushaka gukomeza umubano wawe, rimwe na rimwe akwinyuzaho n'ibindi. Wibuke ko ibi bimenyetso atari gihamya, yerekana ibyiyumvo bye 100% nk'uko buri wese abigaragaza ukundi. Ni ngombwa rero gusuzuma imiterere y'imikorere yawe n'imyitwarire ye muri rusange kuri wowe. Niba udashidikanya, inzira nziza yo kubimenya ni ukuvugana ku mugaragaro.